Nyagasani Yezu n'abane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yezu yigishirizaga mu ngoro y'Imana, araterura ati, ni iki gituma abigisha amategeko bavuga ko Kristo ari mwene Dawidi? Kandi Dawidi ubwe yaravuze ati, Nyagasani yabwiye umutegetsi wanjye ati, icara iburyo bwanjye kugeza igihe abanzi bawe mbahindura imisego y'ibirenge byawe. Uwo Dawidi yita umutegetsi yaba umwana we ate? Abantu benshi bamwumvanaga umunezero. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, tumaze iminsi umubyeyi wacu Kiliziya atugenera amasomo yo mu gitabo cya Tobi. Ni igitabo kitari kirekire cyane ariko kirimo ubutumwa bwiza. By'umwihariko isomo rya mbere twumvise none, iyo rirangiye tukavuga duti iryo ni ijambo ry'Imana, buri muntu wese kuko yumva yavuga abikuye ku mutima ati, haragasingizwa Kristo, kuko koko wumva ko ari ijambo rigera ku mutima, ijambo ry'umuntu wishimye ry'inkuru nziza. Dusangire rero iyo nkuru nziza nk'uko natangiye mbivuga, twazingira mu nteruro imwe tuvuga duti, ubuhumyi busumba ubundi ni ubuhumyi bwo ku mutima. Iki gitabo tumaze iminsi dusoma, tuzakomeza no mu minsi ibiri izaza, cyitwa igitabo cya Tobi. Kitubarira inkuru y'umugabo witwa Tobiti ndetse n'umuhungu we Tobi, kikaduha n'andi mazina harimo umufasha wa Tobiti Ana, ndetse n'uwaje kuba umufasha w'umuhungu wa Tobiti ari we Sara. Tobi rero na Tobiti batubwira iri zina, iyo dukenekereje muri make dusanga rishaka kuvuga ikintu kimwe. Rirashaka kuvuga ko Imana igira neza. Ni nk'uko mu Kinyarwanda tugereranyije ryaba nk'izina rivuga ngo igwa neza cyangwa igira neza. Nk'uko mubizi, izina rishushanya byinshi mu mibereho y'umuntu. Kuki usoma iki gitabo ashobora kurangiza avuga ati, nibyo koko Imana igwa neza? Uyu mugabo Tobiti mu ntangiriro z'iki gitabo bamutwereka ashimira Imana, akomera ku mategeko y'Imana, ndetse bakatubwira by'umwihariko umurimo yakoraga. Umwe mu mirimo yakoraga wari umurimo wo gushyingura, wo guhamba abapfuye. Umuryango w'Imana wari warajyanywe bunyago, uri mu mahanga, utotezwa, kugira n'aho n'abapfaga batanabemereraga gushyingurwa. Uyu mugabo rero witwa Tobiti akaba umugabo w'intungane ukunda Imana, afata umwanzuro wo kuzajya ashyingura abo ngabo abandi bose batinyaga gushyingura. Twese abafite umutima
ntawe utakwifuza kubona uwe ashyingurwa neza, ndetse buri wese akenshi ashimira umufashije guherekeza uwe n'ukiri muzima, akifuza kuzaherekezwa neza. nta gushidikanya ko iki gikorwa Tobiti yakoraga cyari igikorwa gituma akundwa na bose kandi akabonwa nk'umuntu w'intwari. uko rero iyi nkuru bayitubwira, umunsi umwe yageze mu rugo yishimye, avuye ku kazi ke, avuye gukora ibikorwa byiza, aricara, bamutegurira amafunguro meza. agiye kurya abwira umuhungu we Tobi ati, genda urebe mu miryango yacu twese twazanywe bunyago, urebe umukene waba urimo, umutumire aze dusangire kuri aya mafunguro meza mwanteguriye. umuhungu aragenda. mu kujya kureba uwo muntu ari mu nzira, ngo abona umuntu bari bakubise witabye Imana, umwe muri abo b'umuryango w'Imana bari barajyanywe bunyago. agaruka yiruka abwira se ati, hari uwo mbonye bishe waguye hariya. ise ntiyazuyaje, ntiyabonye n'umwanya wo gufungura, arirukanka vuba vuba ajya kumushyingura. arangije kumushyingura, birumvikana ko yagarutse ananiwe, amaze kwitera utuzi ngo aruhuke mbere yo kurya. aho aryamye aho munsi y'igiti, twarabyumvise mu isomo twumvise iminsi 2 ishize cyangwa 3, amatotoro y'ikinyoni cyari hejuru amugwa mu maso, ababaye impumyi. kuva ubwo abantu batangira kumuseka cyane, bavuga bati, ariko se umuntu wakoraga ibikorwa byiza nka biriya, watabaraga, wubashye amategeko y'Imana, abaye impumyi ate? kugera naho nk'uko twabyumvise mu minsi yashize, n'umudamu we amubwira ati, ariko se ibikorwa byawe wakoze byakugejeje, za mfashanyo zawe wahaga abantu zakugejeje? kuko mu muco w'Abanyayisiraheli ibyago byo guhuma cyangwa ubu burwayi bukomeye cyabaga ari igihano cy'Imana. batangira rero kumunnyega bavuga bati, wasanga hari n'aho wacumuriye Imana, kuko iyo bakoko wakoraga ibikorwa byiza ntabwo byari kurangira ubaye impumyi. Tobiti rero komeza tubisanga muri iki gitabo ko nubwo yabaye impumyi y'amaso itabona, ariko umutima we ntiwigeze uhuma. yakomeje gusingiza Imana, akomeza kwirinda ikintu cyose cyatuma ajya kure y'Imana. yewe nubwo umufasha we yagiye ku murimo we agakora akazi neza, umuntu akamuhemba igihembo kimukwiye, akamwongereraho n'agahene ko kujyana mu rugo, yageze mu rugo Tobiti aravuga ati, uramenye iyi hene uyisubizeyo itabivuye mu bikorwa bibi. nibwo byababaje umudamu we, ajyana avuga ati, nawe urakabya, n'Imana wiringiye nayo ntacyo yakumariye. hanyuma rero n'umuhungu we hagereye mu maye gukura, Imana iboherereza umushyitsi Rafayeli. nk'uko tubyumva muri iki gitabo, uwo mushyitsi yari umumarayika w'Imana. agendanye n'umuhungu we, baragenda bajya mu rupagasa nk'uko twabivuga ubu ngubu, ariko baza kubona umukobwa, baza kubona umugeni witwa Sara. iki gitabo kitubwira uko byagenze by'uwo mugeni, uko baje gushyingirwa, bagera mu cyumba cyo kuraramo, Tobi akavuga ati, ngaho haguruka dushimire Imana. bakavuga isengesho ryiza. ntekereza ko abajya gushinga urugo rwo bose bagombye gufata iryo sengesho bakarisoma, bakumva uburyo abantu babiri bubaha Imana bashinga urugo rwabo, bagatangira baruragiza Imana. igihe rero umuhungu we Tobi yari yaratinze kugaruka, noneho ibyago byabaye byinshi.
kuko n'umudamu we Ana yatangiye kubunza imitima ati umwana wanjye yarapfuye nta kabuza, yaragiye arahera. Tobiti utari yarigeze ahuma umutima akomeza kumutera akanyabugabo, avuga ati humura aracyari muzima azagaruka, akomeza kwiringira Imana. Isomo rero twumvise none, nimwibaze uwo muryango we warahuye n'ibyo bibazo, n'umudamu amaze kwiheba, umugabo we ari impumyi, bari bafite ishingiro ryo gutangira gutuka Imana, ariko ntabyo bakoze. Uyu munsi ubwo Ana umugore wa Tobiti arimo arangaguza areba hirya no hino, mbese nta n'uwashidikanya ko yarahamutse yumva igikomye cyose agasimbuka ajya kureba ati ese yaba ari umuhungu wanjye ugarutse. Twatangiye tubyumva neza ngo yarimo areba ashakisha, areba ko umuhungu we yagaruka, abamukubise amaso. Twumve uko twabyumvise. Nyina wa Tobi yari yicaye atenguza inzira umuhungu we yaturukamo, areba hirya no hino. Nuko amurabutswe atungutse abwira Tobiti ati dore umuhungu wawe araje, kandi azanye na wa muntu wamuherekeje. Kuko Tobiti yari impumyi ntiyari kubibona, ariko undi yaramubwira ati dore umuhungu wawe araje. Buri wese natekereze yumve iyo nkuru ndondoye y'uwo muryango, yibaza ibyishimo uwo mubyeyi yagize, yibaza ibyishimo Tobiti yagize yumvise ngo umuhungu we araje. Noneho igikomeye, ntazanye umukazana gusa, ahubwo amuzaniye n'umuti. Avana mu gasaho yari afite awushyira ku maso, Tobiti arahumuka, abona umuhungu we aragarutse, abona azanye n'umukazana, abona atangiye kubona. Ngaho rero aho izina riba umuntu, Tobi na Tobiti kuko bikavuga Imana igwa neza. Nyuma yo kubona ibyo, ntabwo asubira inyuma ngo avuge ngo abansetse mwese ngaho namwe reka mbamwaze, reka mbabwire koko ko Imana igira neza, ahubwo asingiza Imana mu isengesho rikomeye avuze. Iri sengesho turigira iryacu, buri wese areba aho Imana koko yamukoreye ibitangaza bigeretse ku bindi, areba aho yageze yihebye akabona Imana imugiriye neza. Yewe n'uwo Imana itarageraho yigire kuri Tobiti, umutima uzira ubuhumyi, umutima umenya Imana uzira kwijujutira Imana. Buri wese agerageza iri sengesho arigira irye, avuga ati haragasingizwa Imana, nihasingizwa izina ryayo risumba ayandi yose, niharatwa abamarayika bayo batagatifu. Izina ryayo risumba ayandi riragahurana natwe, kandi n'abamarayika bayo nibubahwe uko ibihe bihora bisimburana. Ngiki rero igisingizo twumvise none. Dutangiye indirimbo y'ibyishimo y'uyu mugaragu w'Imana wayikomeyeho. Dutakambira Imana kugira ngo natwe duhe umutima ukomeye, umutima udahungabanywa n'ibishegesha umubiri, umutima udahungabanywa n'ibyago by'isi, ahubwo umutima ukomera ku Mana. Muri byose umutima uvuga uti Nyagasani niwe mugenga w'ubuzima bwanjye. Uwo mutima rero niwo Kristo yatweretse, kandi niwo uvamo iteka ryose amaraso yuhagira ibyaha byacu, amazi yuhagira ibyaha byacu,
n'amaraso atunga umubiri wacu. Twese kuri uyu munsi tuvuge duti: Nyagasani Yezu, ugira umutima utuza kandi woroshya, duhe umutima wawe.